Aba ni bamwe mu babonye iyi nkongi ubwo hano hari hasanzwe gacururizwa amapine ahazwi nka sedeparari mu murenge wa Kimisagara hibasirwaga n'inkongi hagashya hagakongoka aho abaturage bashimangira ko iyi nkongi ngo yaba yaturutse ku muriro w'amashanyarazi. Oh, iyi nkongi y'umuriro hano hari hari uruganda rw'amapine rwitwa Furari Limited. Urwo ruganda ni nge mutekinisiye mukuru. Noneho dukora amapine y'imodoka, amapine ashaje tuyahindura amashyo. Turayakora tukayashyiraho andi mano akongera akaba mazima akongera agakora. Ubwo twari turimo dutunganya amapine turimo tuyasiga umuti witwa solution. Noneho insinga z'umuriro zikora sirikwi zikoranaho. Zikoranyeho igishirira kiramanuka kigwa mu kadobo ka ya solution. Kandi iyo solution ikorwa muri matière yitwa gamu. Iyo gamu ni matière ikora ipine nshyashya. Bamwe na bamwe ariko uko n'ubuyu muriro ushobora kubatewe na insatisitari nziza ubundi byatewe n'ikindi gisanye n'ewe waruha. Oh, ikibazo nyamukuru ni umuriro w'amashanyarazi nicyo cyabiteye. Yangirikiyemo urebye neza ubaruye ikintu ku kindi ntabwo biri munsi ya miliyoni 100. Ariko mu byukuri arahombye pe. Turahombeye kuko gutya nambaye niko nsigaye. Byangombwa birahiye, amafaranga arahiye, aba telefone arahiye. Nge nayibonye ko umuriro watangiye, nge nari mpari nari ndahangankorera. Okay, umuriro uko watangiye hari abacururiza amapine. Bo byaturitse mu nsinga, biturutse mu nsinga, birabastinze, bikimara kubastinga. Byahise bikomeza mu nsinga nyine bita bifatisha ibintu byari birimo amapine baratangiye arafashwe abantu barasohoka bakimara gusohoka umuriro wahise ufatisha ibintu byose ukimara gufatisha ibintu byose byatangiye umuriro waka abantu barirukanka dutangira duhita dufukura ubufasha bwo kudepora mu nzu zitari zari zafatwa umuriro dutangira gusohora bimwe byari birimo umuriro uratuganza ukimara kutuganza ubwo ngubwo nibwo bahamagaye twitabaza inzego za polisi. Bimwe byafashwe ibindi biraka ibindi turabirokora ibindi byakiyemo bikimara kwakiramo ubwo abantu birukanse bakwirimishwa abari barimo bacuba bicururizamo batangira kwirukanka barakomeza ibindi turabisora tubishyira hanze tukimara kubishyira hanze ubyatanze umuriro byaturutse ku mashanyarazi. Ni insinga z'amashanyarazi zatanze umuriro zitanze umuriro ziyatanga mu bintu by'amapine. Abantu baratangiye barasohotse bagisohoka bari begeranye n'imiryango yabo basohotse biruka abandi badusaba ubufasha bamwe bari begereye imiryango y'iyo yaho byatangiye byafatiwe batangira kudusaba ubufasha bwo gusohora ibintu byari bitarafatwa zikimara gukora sirikura abona hanga ku igaraje tuba dukora gutya ntago twari tuzi ko umuriro ubudutere byaturitse gutya sirikiteye nyine bikimara gutera sirikiteye babona biratse mu nzu bikimara kwaka bo basohotse biruka bagimara gusohoka biruka nijya gutangira kuri ya pato mureba atangiye hacumba abantu batangira gurura bajya kureba ubwo narindi mu nzu nanjye ndasohoka sose tubona ahantu muri bandage hariya ngo harimo umuhungu sinzi ibintu yakoraga kuri mashini yari ihari nyine ngo biraguruka umwotsi urazamuka birashya turatureba nuko bitangira bishya gutya dushaka abantu bafite amatelefone ngo bahamagare kizimyamwoto bati ntibahamagare yaba hafi ntibahamagare y'i Kanombe ngo zije ari ebyiri nyine batangira gutera bateramo amazi n'imiti bitangira kuzima gutya ariko ibintu byinshi byahiye amamashini yahiye ibintu byacu bihiyemo amafaranga ibyangombwa amatelefone nta kintu njyewe ni telefone n'ibihumbi 120 abandi bo babuze za miliyoni na miliyoni nkanjye ndi umukene ariko abandi bahishije byinshi yewe acuruza gatineri amapiyese n'irangi biriya batera ku modoka kereka mbaje umwana ko yari yaranguye sinjye na nabiranguye n'umukobwa wanjye.
Aha kandi bamwe mu baturage bipatiye ku gahanga polisi ishami rishinzwe guhosha inkongi ngo kubera yuko iyo baza kuhagera kare byibura bari kugira icyo baramira ngo mu gihe batabaye basanga ibintu byabaye umuyonga kuko icyo kibazo cyo mwakibaza boss mukuru nyiri uruganda ni ubizi njye ntabwo nabimenya ariko mu byukuri arahombye pe mubona akagombye gukorwa ikintu no kandi natwe ubwacu nk'abakozi turahombeye kuko gutya nambaye niko nsigaye ibyangombwa birahiye amafaranga arahiye amatelefone arahiye mubona akagombye gukorwa ikintu no muri gusange kugira ngo izima kuzayimuzora ziturika ushobora kuba nk'abaturage mwagira uruhare mu kwizimira boy cyakabaye kigomba gukorwa nuko mu bintu nk'ibi ngibi hakabaye habaho estrasiyo yizewe hakabaho estrasiyo nziza hagakoreshwa insinga zujuje ubuziranenge noneho bamara gukoresha izo nsinga zujuje ubuziranenge hakabaho n'ibikoresho bizimya umuriro mu gihe havutse inkongi nk'izi ngizi umuntu akaba yabasha gukora ubutabazi bw'ibanze ku buryo abashinzwe inkongi z'umuriro bahagera nibura hari ibyamaze kurokoka njyewe ku rwanjye ruhande nkurikije ibintu byangirikiyemo hano bahageze batinze nubwo abaturage twabashije ababashije kudufasha bamwe mu bacururiza muri iyi miryango igera muri itanu yatikiye birinze kugira icyo batangaza ngo kubera yuko ari agahinda kuri bo aho mu ijwi ryabo bagira bati ntacyo twatangariza itangazamakuru ndeba iwanjye hashya agaciro n'ingano y'ibyatikiriye muri iyi miryango igera muri itanu yari ibangikanye ntago kari kamenyekana kuko ubwo twahakubukaga hari hagikomeje gukusanywa ingano y'ibyatikiriye muri iyi nkongi dore ko n'ubwawe umuriro wari ukigurumana ni inkuru yaremye ingabo nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.